reka tubasuhuze mwese mukurikiye ibiganiro bya televiziyo y'u rwanda ikaze mu kiganiro umurage ngende ntazinda marisere nk'uko umaze kubimenyera nk'abimfizitere ntambara amacu iya rohatande kubaka amatiyo umukore ku mugamba wa ngombwa nsanzabuhanga u rwanda basizoye abazi umuheto wanjye bambona bakancuza bashimitse bati imbeho imbanza mu myambaro umuhungu wa rwigamba umugabo uvoma urugero mu magara y'umubisha amagana y'abagabo bagakura ibirenge bakiruka maze nkahumuriza abo twatabaranye ntimuhumurire ubu naje rw'ingora umenere ingabo n'ingoga ntinaje iyo ingabo n'ikunge batite bukame intega ya rugango bati ngwino uke buri ridahembaho guhemba rigahetura nkaba rudacogozwa n'abafozi iyo nikingiye ingabo yange ikaze mu kiganiro umurage turabakiriye kandi tubahaye ikaze umunyarwanda yaravuze ngo nta kuramba kudapfa ubuzima tubaho turavuka ugakura ugasaza igihe kikazagera ugapfa iyo ni inzira ya buri wese agomba kunyuramo ikiganiro umurage cy'uyu munsi tugiye kuganira ku kintu kidasanzwe abantu benshi batanakunda kuvugaho ariko tukagitinya ntaho tuzagihungira tugiye kuganira ku mihango igendanye n'urupfu ese iyo wapfushije ubyitwaramo ute ese umuryango wabuze uwawo, Witwara gute muri ibyo bihe akenshi biba bidasanzwe kuko abanyarwanda baravuze ngo ntirumenyerwa ikiganiro umurage cy'uyu munsi ndi kumwe n'abatumirwa bari buze kudufasha gusobanukirwa neza iby'iyo mihango turi kumwe n'abahanga mw'isana mitima bari buze kudufasha kumenya uko ugenda muri urwo rugendo rwo kwakira wawe. turi kumwe na porofesiyeli Rutembesa, ejene muri kaminuza mbere mu kiganiro murage nubu turakwakiriye murakoze cyane eh turi kumwe kandi namusabe yesofi ni umuganga wisa namitima araza kutuganiriza igihe wapfushije wawe uwawe witwarute igihe waba uzbakundag ubyakir ute cyane ko abagiye utazongera kumubona namwe mwese mukurikiye ibiganiro bya televiziyo Rwanda turabakiriye umufilosofe w'umudage witwa alita sikopi nuwa yaravuze ngo ubuzima ni nk'urugendo rw'intambwe imwe ku yindi yerekeza ku rupfu kwinjiza umwuka ukurikizaho aho kuwusohora kuba amaso bigakurikirwa no gusinzira intangiriro ikagira iherezo kubaho nabyo bikazasozwa n'ubuzima ariko kubaho bigasozwa n'urupfu ariko nyuma y'urupfu ntabwo tuzi ngo bigenda gute ibyo tugiye kuganira bimwe muri byo mu kiganiro cy'uyu munsi imihango ijyana n'urupfu reka mbanze porofeseri mwarimu muri kaminuza muri abashakashatsi kugira ngo wigugere no kuri iyo titire ubundi ku cyo umuntu abaho kandi akaba agomba no gupfa ni ikibazo wari utangiriye ku ba filozofe abantu benshi bibaza ariko n'abanyarwanda barakibajije turakibaza hanyuma igisubizo ni uko nyine uvuka ukanapfa ni nako bavuga bati wavutse abayisilamu nabo bakavuga bati mu giswahire ngo gupfa no kuvuka ni umunsi umwe icyo ni ikintu iyo umuntu ageze kuri iyi isi yavutse twemera abanyarwanda nabo bemeye kuva kare iyo urebye ibyo tuvuga mu migani mu mazina twita nta w'uruhunga rwarakabije nta mukuru kuzimu ibyo byose ni ibiganisha yuko abanyarwanda bemera nk'abandi bose yuko umuntu avuka akanapfa akaba ari ikintu ntaho twagihungira ariko hakaba ibintu bibiri hakaba urupfu rusanzwe n'urupfu rudasanzwe hakaba urupfu rwiza n'urupfu rubi urupfu rudasanzwe ni ugupfa ukenyutse ni ugupfa ukiri muto ubundi nta mwana wakagombye gupfa ni urugero ubwo ukiri muto ni ryari ari imyaka ingane nabyo ni ikibazo kitoroshye ariko gukura umwana aravuka aka akakwerekana ko wakuze ikintu cya mbere kibigaragaza mu mikurire yacu nuko nawe utangira ushinga n'urugo rwawe ukabyara ugaheka iyo umuntu yabyaye aba yakuze ariko kandi aba atari uwo gupfa ubundi umubiri wacu uko uteye tuba dufite ingufu iyo tukiri bato ko tugenda dukora zigenda zicika mubona ko nk'umuntu ushaje yongera agasubira akaba nk'umwana umuntu rero wenda tugereranyije hano iwacu gusaza cyangwa gukura iyo ufiteyo watangiye kugira imyaka mirongo inani intege ziba zacitse watangiye kugira buzukuru na buzukuruzaaho ngaho rwose umuntu yavuga ko ukuze ko ushaje niyo wagenda uba ugiye ariko iyo umuntu agifite izo mbaraga urabizi yuko hari n'igihe kigera bakavuga bati ntukore ruhuka ibyo wakoze birahagije tukajya mu kiruhuko cy'izabukuru icyo gihe ni icyerekana ko intege ziba zatangiye gucika ahasigaye uba ugomba kwifata neza ariko iyo umuntu yakuze ugasiga abana ugasiga abuzukuru n'abuzukuruza aho ngaho rwose uba upfuye neza abo bandi bose rero bagiye ukiri umwana ukiri umusore ukiri umugabo cyangwa umugore w'ijigija aho ngaho urupfuye urupfu rudasanzwe ku rundi ruhande hari urupfu rwiza urupfu rwiza nanone usanga ruhuza no gupfa ukuze ukabona umwanya wo kwitegura wo kurwitegura kuko ubu uzi ko ruzaza ukabona umwanya wo kuganira n'abawe ukabona umwanya wo kubaraga ukabona umwanya uko na bo mu bawe mu bawe mu bana bawe no mu bagukunda ukitabira imana mu rugo aho ngaho rwose uba upfuye neza byatubayeho nko muri jenoside gupfa nabi ni ugupfa ugapfa ukagwa nko ku gasozi ukicwa nabi ukicwa urubozo icyo gihe ni nacyo turaza kubigarukaho imihango ugenda itandukanye bitewe n'urupfu umuntu yabaga yapfuye na kera na kare hari abagira urupfu rwiza hari n'abagira urupfu rupfu rubi arakoze porofecieli rutembesa ati hari urupfu rwiza hari urupfu rubi hari ugupfu ukemutse ariko kandi hari no gupfira igihe sofiya iyo turebye mu muryango nyarwanda waba wawundi upfiriye igihe rwose umukecuru w'imyaka mirongo icyenda n'uwageze ku ijana arapfa kubyakira bikatunanira yaba ari uwapfuye neza apfiriye mube babibonaga ko nabwo agiye gupfa arapfa nabwo tukananirwa kubyakira kuki tunanirwa kwakira urupfu kandi tuzi ko rugomba kubaho yego urakoze ni ikibazo kitoroshye ariko na none umuntu yasubiza mu buryo nka bubiri icya mbere ni uko impamvu bitunanira ntabwo tuzi uko abantu bapfa ntabwo twapfuye kenshi twebwe tuba turiho icyo tuba twaranyuzemo ni ugupfusha cyangwa kubona abantu bacu bapfa kugira ngo rero umuntu amenyere ikintu ni uko abanza kukinyuramo akamenya ngo kimera gutya noneho akamenya uko akajya yakwiga kukimenyera kubera ko rero tuba tutaranyura muri urwo rupfu ngo tumenye ngo upfuye bimugendekera gute kandi ubu ikindi cya kabiri n'abapfuye ntibagaruka ngo batubwire bati burya byari bimeze gutya ni ukuvuga ngo nta makuru tubifiteho ikintu rero umuntu adafiteho amakuru kiranamugora igihe cyose kucyakira n'umva ari uko nabisubiza murakoze ntabwo rumenyerwa nta nubwo ari urwo gutinyuka nyine kuko ntabwo tuzi ibiba nyuma y'uko umuntu apfa uretse ibyo byo abanyamadini batubwira tunizera ariko ntabwo tubyizera tubizi neza ni nayo mpamvu ubwo bwoba tubuhorana bwo kurutinya yego turaganira uko bigenda cyangwa se uko bitwara mu gihe cy'urupfu abanyarwanda bagiraga imihango bakagira imigenzo n'imiziririzo bubahirizaga cyangwa se bakurikizaga igihe babaga bapfushije iwabo ngo mbaze porofe eugene iyi mihango imigenzo n'imiziririzo yagendanaga n'urupfu ku buryo abantu bamenya uko babyitwaramo igihe bapfushije iwabo kandi ugasanga bose babihuriyeho tuvuge nko gucana igishyito ugasanga hapfuye umuntu bagahita bacana igishyito kandi ugasanga ni ibintu bose bahuriyeho ese byagendaga gute kugira ngo iyi mihango bose bayihuze byabaga bisobanura iki icyo gishyito babaga bacanye mu muryango wenda mbere yo kunasubiza subize ikijyanye n'umuco wacu nyarwanda ubu ni umuco wacu nyarwanda wo gucana igishyito ariko n'ahandi bagira indi mico yabo kubera imyemerere yabo kubera uko babayeho burya ni ngwakundi bavuga ngo utagira imigenzo ntagire uko agenza urupfu rero nubwo twavuze ko biragoye koko ntabwo twaruciyemo ariko kandi mu myemerere y'abanyarwanda tuzi ko hari imibanire y'abazima n'abazima tuzi ko iyo umuntu apfuye hari imihango nk'uko bivuze igomba gukorwa kugira ngo agende neza kandi n'imibanire yanjye n'uwagiye ikomeze ibe myiza iyo ni imyemerere yacu usanga n'ahandi no mu myemerere yacu nk'abemerana no muri Gatolika turaza kubigarukaho icyo rero nicyo noneho iyo mihango yose ibijyanye no kugira ngo uwo muntu tumuherekeze neza ariko ibyo dukora byose biba bifite icyo bisobanura reka duhere kuri icyo gishyito iyo umuntu yitabye imana yapfuye igikurikiraho ni ugushaka inkwi bagacana umuriro umuriro ufite ubusobanuro bwinshi no mu mico myinshi itandukanye ariko bafite ibyo bahuriraho icyo duhuriraho cya mbere ni uko umuriro uvuga umucyo mucyo urumuri umuriro nanone iyo uwucanye nkuko tuzi tuwucana uragenda ukanyengetera ukaza gusiga iki ukaza gusiga ivu eee ukaza gusiga ivu muri uwo muriro icya gatatu ni uko umuriro nanone werekana imbaraga ingufu hari ari eee firme ngende bayitwa ngo umuriro w'urukundo na umuriro uvuga urukundo uriya muriro rero akenshi muzi ko uba igihe cyose twatangiye icyunamo twatangiye kwiraburira wa muntu wapfuye burya tuba turi kumwe tuba turi kumwe akenshi uko mu busobanuro bwa mbere twawuha ni ibijyanye uko umuriro waka wakije umuntu aravuka uzi ko ugenda wiyongeza wiyongeza ukaza kuba koko ikibatsi ikibatsi umuntu yawugereye n'ubuzima bwacu n'ubuzima bwacu n'imibereho y'uwo muntu yewe aratangira akavuka gakura hanyuma bikaba ikibatsi akaba umuntu w'umukozi akaba umuntu wagize ibintu yakoze akaba umuntu wayo uwo muriro uragaragaza none urukundo ya nzira turimo gucishamo wa muntu tugiye kuzashyingura ubuzima bwe bukadefira bugaca imbere yacu nk'uwo muriro bikaza kugeraho ku munsi wo gushyingura runaka hasigara ivu ivu barikoreshaga iki ivu bimeze mu mitekerezo by'abagiriki n'ahandi hari abavuga ko na none umuntu ashobora kuzukira cyangwa kongera kuvuka bundi bushya mu ivi rye mu ivi lonette de sesante biravuga ikirere biravuga ko wa muntu akenshi babijyanaga mu mugezi bakagira baka bakabimena mu mugezi kuko icyo gihe ivi riba ryagiye na none ni ukuvuga ko ari hose ni ukuvuga ko ari hose ariko hari n'igihe bitashobokagaho badafite neza bakajya kuritaba bakajya kuritaba kuko iyo umuntu yabaga arifashe ushaka kugira nabi yashobora kugirira nabi umuryango wanyu kiriya gishyito rero ni ubuzima bw'uwo muntu ni uko agiye ariko noneho tugasigara tunemera yuko uwo muntu agihari agihari hari uburyo ariho eee kuvuga ko niho imihango iri bukurikireho turaza kubireba nka kwa kundi tuvuga gukarama ubwo turarangije igishito ivu bararimenye baragiye barikwije muri muri resipasi nanone ni ukuvuga ko ari hose wa muhango wo gukarama uri kubona ko tuwukora kubera iki tuwukora hejuru tuwukora abantu baravuga ngo batubabaga bakoze ubutaka ntarebuke kubaza biyanduje none ubukuki tuwukora gukaraba ni ugukaraba urupfu nanone ubwo ni ukugenda dutandukana nawe buhoro buhoro ajya aho agomba kujya natwe tugasigaraho tugomba gusigara buriya ni ikimenyetso cya kabiri cyerekana ko iyo nkarabye nta gihe namushyinguye namwubashye namukoreye imihango yose turi bugarukeho ariko noneho ntangiye gutandukana nawe no mu n'ubwenge bwacu ni kuba bitangiye kuba kuba musiza aho hantu ni ugukaraba urupfu ni ugutangira gutandukana na wa muntu wawe ugiye mukanya ndakugarukaho reka nongere mbaze sofiya nk'umuganga w'imitima gusana imitima umuntu wacu iyo apfuye turarira ariko nkurikije ikibazo umuntu aba atarigeze apfa nahise nibaza niwe tuba turirira cyangwa tuba twiririra twebwe dusigaye byari nk'urwenya ariko iyo turirira abacu uba usanga byajemo igisirimu cyinshi bashyira ushyiramo fime ngo hatagira n'umubona ko arimo kuririra uwe ese ndiri uwanjye utarize uravuga bati kawe kawe rwose yakomeye ntiyarize nk'umuganga w'ibisana n'itima igihe umuntu yabuzuye igihe umuntu yapfushije uwe arire yifate batamuseka ko yarize wa inama niyi utanga icyo gihe yego rurakoze imyifatire tugira mu bihe bitandukanye yaba ibyiza cyangwa ibibi nk'urupfu nk'uko porofe yari amaze kubivuga buriya imyitwarire tuyisoma mu muco buri gahugu umuco buri bantu bose bagira uko bifata igihe bishimye cyangwa se igihe bababaye cyangwa igihe bapfushije mu muco wacu rero tumenyereye yuko atari umuco usamaye reka mba ari uko mvuga turababara koko abantu bakaba bashobora kurira ikiriho ni uko iyo umuntu agize ikintu kimubabaza cyane cyane noneho nk'urupfu aho atandukanye n'umuntu yakundaga cyane ntabwo ari ikintu gisanzwe cyo kwihanganira igisanzwe n'uko ubabara wanabishoboka ariko ibyo bijyana na none n'umuco umuntu yakuriyemo ariko bikajyana n'uburyo umuntu ateye uburyo ashobora gusohora no kwerekana amarangamutima hari abantu byorohera kuba iyo ababaye amarangamutima ye ashobora guhita aza hanze akabyerekana akoresheje amarira cyangwa se n'iyindi myitwarire cyangwa imyifatire ntabwo rero uyu munsi ndi buvuge ngo tubigenze gutya ahubwo uko tubigenza biterwa n'uko tumeze yaba ari uko turemye uko twerekana amarangamutima ariko yaba ari n'umuco turimo umuntu yatanga nk'urugero iyo usimbutse gato hirya y'umuco wacu ukareba no mu mico wenda tujye hafi mu baturanyi iyo bapfushije hari uburyo ubona babigenza rimwe na rimwe twaba twanagiyeyo twabatabaye hakaba ababiseka nabo kandi baza iwacu bakavuga bati Ni nigutu umuntu ashobora gupfusha yarangiza ntarire akajya imbere agafata ijambo akavuga agahumuriza abandi bose bari aho kandi ari we wabuze umuntu akunda ku buryo nawe ushobora kuba uri ku ruhande ukabona ibyo bintu akoze utabishobora ariko ibyo biraterwa n'ibintu byinshi biraterwa n'uburyo n’uburyo yakuze biraterwa n'uburyo uwo muntu yari amumereye n'urukundo yamukundaga n'icyo yari amumariye n'icyo yamukoreraga n'akamaro yari amufitiye ibyo byose nibyo biza gutuma bitewe n'uko ateye n'umuco arimo ashobora kuba ashobora kwihangana yenda akababara twebwe hari n'ubwo tubona umuntu wenda atarimo kurira cyangwa gusohora amarangamutima muri puburike aho babibona ariko wenda hari uburyo yabikoze ari wenyine bijyanye n'umuco agafata uwo mwanya akaririra umuntu wenda n'ayo marira akaza akaba ashobora kuba ageze muri puburike cyangwa ahantu hari abantu benshi adashobora kurira no kubera wenda n'inshingano afite niba ari umuntu mukuru niba ari umubyeyi upfushije umufasha we akavuga ati n'iyi imbere y'abana banjye ni n'ingaragara nk'uwacitse intege se bo baramera gute reka nkomere kugira ngo nshobore gukomeza abana ariko ibyo nabyo nanone birajyana n'imiterere ye hari n'ushobora kwifuza ko byamera gutyo ariko ntabishobore kubera yuko amarangamutima ye ari uko ameze nkumva rero navuga ngo nta cyiza kirimo cyangwa ikibi ahubwo biterwa n'uburyo umuntu ameze n'umuco arimo na sitatiyo afite aho hantu n'umuntu uko yamukundaga uwo yabuze n'icyo yari amumariye ibyo byose birahura bigaba ari aribyo biza kuduha uko umuntu yitwara ariko ikiriho cyo gisanzwe uko nta kintegu k'umuntu yababara barakarira kubera yuko abuze uwakunda yego tukiri aho ngaho aho bihurira byose uburyo abantu bagaragaza amarangamutima buratandukanye ariko agahinda tugahuriraho akababaro tugahuriraho ukubura iwacu ako gahinda n'akababaro rero wa wamugane nk'uko bivuze kakaba kagaragara ku buryo butandukanye ikiya kigorana nsigaye mbona ni uko hari igihe abantu basa naho noneho bagiye mu kuvuga ngo nimwishime ngo ni mukoma amashyi mukomere biriya nta busobanuro na bumwe wabiha ntabwo wakwishimira ntabwo nakwishimira ko ntazongera kubona mama wabyaye kubera ko yagiye cyangwa umukuru wanjye cyangwa mushiki wanjye cyangwa umwana wanjye cyangwa papa wanjye ntakirimo cyo kwishimira kandi kubabara ni ibisanzwe tugomba kubabara uretse ko kubabara atari kugupfa hari ahujya ugasanga baravuga ati ntimurire ntimumuririre umubyeyi wacu ntimurire ukumva barabuza n'abana rwose urize bakamukomakoma bakamwegera kugira ngo n'amagambo dusigaye dukoresha reka dutange nk'urugero uyu munsi iyo ubona umuntu yapfuye tukamugira mu cyunamo tukagira igihe cyo kumukingura kwakunda abantu basubira mu buzima bwabo usigaye ubona abantu bavuga bati uyu munsi tugiye gukora igitaramo igitaramo cy'umuntu wapfuye cy'umuntu ejo. ubundi ntabwo cyari ku bwange uko nakabyumvise. ahantu hari akabaro nta gitaramo kihaba hari icyunamo, abantu bashobora kujya muri icyo cyunamo bagusubira mu mateka y'umuntu bakavuga ubuzima bwe nk'abantu bazamushyingura ejo baka ibyo profe yavugaga iruhande rw'igishyito barimo basubira muri ubwo buzima bwose ntekereza ko iyi utu kuntu tubyita igitaramo ubundi ntabwo wamugana ibijyanye n'akababaro kuko abantu icyo gihe baba bari mu kababaro yego ikiganiro ni umurage turimo turaganira ku mihango ya kinyarwanda ijyana n'urupfu ni ukuri mwemera aho dusanze twakosaga mu mvugo tujye dukosora ntacyo bitwaye kwiga ni ukwigana hari ibitabo byinshi bivuga ku mihango imigenzo n'imiziririzo mwasoma igitabo cya cyamusenyeri bigira umwami kirimo iyi mihango imigenzo n'imiziririzo mu buryo burambuye ari iy'urupfu ari iy'inka ari iyo gushyingira no gushyingura byose uragenda muri ibyo bitabo ukayisangamo tugaruke ku muco wacu tugaruke ku mwimerere w'abanyarwanda ntacyo byari bitwaye akenshi usanga byinshi byaragiye bitakara aho haziyemo abakoroni n'ibindi porofeseri rutembesa ugeze kubikomezaho utabanyarwanda iyo bapfushaga uwabo bagira igihe cyo kwirabura niryo ari abantu biraburira uwabo ese byabaga bivuze iki birabura ryari bikazarangira ryari na none ku mico y'ahandi itandukanye ubwo biterwa n'ahandi ariko reka tugaruke ku muco wacu ubundi kwirabura ni ijambo riganisha ku ibara ry'umukara ibara ry'umukara iryo bara ry'umukara ryerekanaga ahenshi usanga ryerekana agahinda usanga ryerekana akababaro usanga ryerekana nyine icyo aho hantu uri n'amarangamutima ufite y'akababaro ajyanye n'uwawe wabuze kwirabura rero bivuga kwibuza ibintu byose bijyanye no kwishimisha kera rumva bamaze gushyingura bagiye gushyingura no ku mbere y'uko ntangira kwirabura hari nk'imihango bakoraga ubuto utagikora ifite icyo isobanuye bagafata nk'umuntu bakamupfumbatiza ubwoya bw'intama cyane ahandi bakaba bamupfumbatiza ubwoya bw'inka nanone biri muri ya mibanire y'abazima n'abazimu n'abapfuye intama muzi ko ari mucyurabuhoro ni inyamahoro ubwo tugiye gutandukana nawe ariko turashaka ko agenda amahoro ariko akaguma y’amahoro yanagaruka kudusura akadusura mu mahoro ubwoya bw'inka ni kwa kundi ngo muzagwire nk'ubwoya bw'inka nabwo bisaba urumva ni ya ni twavugaga kwakongera kugaruka kuzuka ariko ugasanga uwo muntu ubwo burumbuke turimo tumuhaye ngo ajyane natwe kuzatugarukaho ubona nk'iyo n'imbuto runaka imbuto nyinshi bazishyira mu butaka kugira ngo izamuke ikabanza ikabora umuntu niko yabigereranya na none n'ibyerekana ko wa muntu aragiye arapfuye araboze ariko azongera azongeragire ubundi burumbuke mubo yasize ndakumva ndakabuze noneho twirabura rero urumva nibyo twavuga ntacyo kwishimira gihari iyo wabuze umuntu nta kababaro ikintu cya mbere rero byagaragariraga mu myifatire y'umuryango wabuze uwabo kwiyogoshesha urabizi mu kinyarwanda hari igitutsi kibiba ku ngo urakamobwa urakamobwa ni ukuvuga ngo uragapfusha nabyo byari ukwerekana ko bapfushije bari muri ako kababaro ntabwo bakarabaga ntacyo bakoraga kindi n'inka ibimasa babitandukanyaga n'inyana kugira ngo

ukumva utabyumvuze ko ubundi twebwe mu muco wacu nta muntu waryaga inyama inyama kuko ni ukurya umupfu ari mubisi niko babyitaga ariko kandi wabihuza ni ukwinyama ubundi twaziryaga mu bihe byiza mu bihe abantu bumva bishimye wasangaga ibyo bidakorwa umugabo atagomba kurarana n'umugore ibyo byose ntibyerekanaga ako kababaro ako gahinda muri icyo rero muri iki gihe muzi ko bimara icyumweru ariko ubundi byamaraga icyumweru hanyuma hakaba nuko nyuma y'igihe runaka iyo urabaga ari umubyeyi umwaka bongera noneho bagafata umwanya wo kumwibuka ni uburyo bwo kumwibuka ariko ni uburyo bwo kwera burundu aho rero ku mwana uzi ko na bwo byatandukanaga umwana nyine wapfuye akenyutse wagize ibyo bibazo nta mahano wasangaga kenshi bamuha iminsi ine ine ibyo byose iyo mihango yo kwirabura ntigaragaza ka kababaro abantu bakaza bakaza bazanye iki ibiyagano ibiyagano ni ukugira ngo bakumare ikira ni ukugira ngo utaba wenyine kuko nimba ikintu cya mbere kigorana ku waba ni ukumva mu ntekerezo ari wenyine ahanganye n'ibirimo kumubaho na wa muntu we wagiye iyo rero baje baraza kuyaga no kuganira ariko ntabwo bazi mbokoboko bazanaga n'inzoga cyangwa n'ibindi inzoga amarwa kugira ngo baganire bakumare icyo kira bagukure muri ubwo bwigunge urimo bakumarikira cy'uwawe wawe mu kanya ndagaruka utubwire noneho tumaze kwerera iwacu tuzajya kumwiraburira umbwire noneho kukwerera uwacu wari waragiye nagira ngo mbaze sofiya mu kanya yari yakomeje ku mvugo ku mvugo zikoreshwa mu bitabo na gihe nsoma by'amateka hari imvugo ubu dukoresha yo gushyingura ariko ahandi ubona barakoreshaga guhamba ese uwacu wapfuye turamuhamba cyangwa turamukingura cyangwa se byose ni byo yego reka mbere kuri ayo magambo abiri hanyuma tuze kureba niba asa cyangwa adasa ubundi guhamba guhamba ni ugushyira mu mwobo ukarenzaho itaka ukongera ukanasiba wenda iyo ubishyize mu rurimi rw'amahanga ni antere ni uko hari umwobo wacukuye yewe ugashyiramo niba ari umuntu ariko hashobora no kujyamo n'ikindi kintu noneho ugashyira mu itaka ukarenza aho itaka ugasiba gushyingura gushyingura ubundi igisobanuro cyabyo ni ukubika kure kandi igihe kirekire ikintu kuba wabika ikintu ahantu wizeye hari umutekano noneho kandi ukakibika igihe kirekire utanze urugero tujya tubikoresha mu kinyarwanda nko gushyingura inyandiko inyandiko ushobora kubika ahantu wizeye ukaba wayibika igihe kirekire ariko ukaba ushobora no kongera kuyibona ubwo aho niho tuza kurebera niba uyu munsi imvugo dusigaye dukoresha yo gushyingura iza kujyana n'icyo tuba dushaka kuvuga guhamba ntekereza ko kubunda ayo magambo abiri aratandukanye kuko iyo iyo duhambya umuntu ubundi umuntu wacu yapfuye mu muco wacu yenda harimo mu yindi mico uko babigenza uyu munsi hari abatwika rya vuba mugani bakarijugunya mu nyanja ariko kugeza uyu munsi mu muco wacu iyo dupfushije umuntu turamuhamba kuko tumushyira mu gitaka turacukura tukamushyira mu gitaka tukakirenzaho gushyingura ntekereza ko ari imvugo yazanywe n'abanyamadina ahari niba ntibeshye tukaba tuyikoresha muri ntekereza ko bijyanye na cya kindi wavuze cyo gutinya urupfu cy'uko urupfu rudutera ubwoba kubera ko umuntu wacu twamukundaga kuvuga ko tumushyize mu gitaka tukakirenzaho burundu ibi biratugora kubyakira hakazaho nko gukoresha imvugo nakwita amatwi. kugira ngo abantu babashe kubyakira reka tuvuga ko tumushyinguye tumubitse igihe kinini ari ku kibazo ntabwo tuba tuzongera kujya kumureba kuko ya nyandiko twashyinguye ubundi ubundi tuba dushobora kuzayikuramo tukongera tukayireba ku bwange rero nkaba numva mu by'ukuri tubikoresha kubera ntekereza ko byazanywe cyane na bwa bwoba bw'urupfu ko dutinya gupfa kuko ntituzi uko bigenda uriya muntu twahambye kuko ntituzi uko bimugendekera kabone nubwo tubyemera turabitinya tugakoresha rero tugashaka gukoresha imvugo yoroshye iduha amahoro yo mu mutima yo kumva ko umuntu wacu hari uburyo twamukoreye ibindi bintu byiza bitari ukumuhamba kandi mu by'ukuri tuba twabikoze ntekereza ko yenda bishobora kuba hari turamutse tubona hari icyo bimarira abantu tugarutse mu bijyanye no gutuma umuntu atekana mu mutima akaba yumva kumva mu mutwe we umuntu akoresheje gushyingura bivuga icyo yakoze ariko bikaba byoroheye amatwi ye n'umutima no kubyakira abantu babikoresha aho mu burenganzira bwabo bitewe n'uko biza kubamerera baranavuga ngo tuzongera tubonane barumva bafite icyo cyizere cyirabwo kiraje igiteme ni icya kintu cyo cyo kumva umuntu wanjye yagiye kumurekura biragoye kandi koko biranagoye naho agiye haduteye ubwoba tukagerageza kwiyorohereza ariko ntekereza ko ubundi mu by'ukuri cyo dukora ni uguhamba umuntu mu mvugo nyarwanda kuko ntabwo umuntu tumushyingura ntabwo ari dosiye si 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 iy'inyandiko tuzongera gukurura ahandi twashinguye ngo twongere tumurebe nuko nabyumvaga benshi mujya mubitubaza mukavuga muti ''ese imvugo iboneye ni iyihe ese ni ugushyingura cyangwa ni uguhamba'' nkuko abitubwiye muganga inzobere muri byo atubwiye ko gushyingura ubundi mvugo nziza yo gukoresha guhamba gushyingura washyingura ikintu uzongera kujya kureba ariko niba wumva aribyo biguha amahoro wumva aribyo ushaka gukoresha ntihazagire uguciraho iteka ngira ngo nicyo waruvuze yego rwose ndagaruka kuri profe tujya ku muhango noneho wo kwerera uwacu wapfuye ariko none uhuze no kubihuza niki gice nacyo nabonye ari gishya cyo gushyira indabo tumaze guhamba uwacu ubu ngubu wabaye umuhango munini usanga umuntu wakoze ahantu henshi uziranye n'abana ho yize ugasanga hari amagurupe mirongo itan ijana amatsinda mirongo itanu ijana ashaka gushyiraho indabo ee izindabo nziza bigaragaza ko umuntu bamukundaga noneho unabihuze na ku kuwacu wapfuye unabijyanishe n'iki c'indabo cyangwa se indabyo zishyirwaho igihe dushye twagiye guhamba uwitabye Imana urakoze nkuko twabivugaga iyo umuntu amaze gupfa twese tujya mu kiriyo twese tujya mu kiriyo umuryango we tugatangira umuhango wo kwirabura kwirabura bijyana mu mwijima ari imitima yacu ari amarangamutima yacu tuba twijimye nibyo twavugaga iriya mihango yose tukayimaramo icyumweru igikurikiraho ni uko hari abantu bamwe baheranwa n'urupfu bakagumana na wa muntu witabye imana icyo gihe bararwara kuko ntabwo tugomba kuguma mu rupfu intambwe cyangwa ibice bitandukanye ni uko iyo umaze gupfusha utumutwe urabibona ukabona umuntu agiye mu nzu agiye epfo akabura icyo ati akibagirwa ngiye gushaka iki tuba twataye umutwe mu byo dukora mu byo tuvuga no mu ntekerezo zacu ndetse rimwe na rimwe tukagwa mu gahinda gakabije tukagira agahinda gakabije tukarwara gake nyine navuga gake turwaye wa muntu hari n'igihe umurwara atari yitaba imana kuko uba watangiye kubyiyumvamo muri urwo rugendo utangira kurwana n'ibyo byose aho niho kwirabura utangira kurwana n'ibyo urimo ukababara ukarira ukagira umujinya ariko bikaza kugera igihe muri urwo rugendo dukorana ba bantu twavugaga batuba hafi batwihanganisha bikaza ibyo bigomba kubaho mu buzima mu bisanzwe tukavuga tuti abanyarwanda bati kubabara siko gupfa tugomba kugaruka mu buzima ugomba wa muntu wagiye kumukorera ibyo wagombaga kumukorera iyo mihango yose twavugaga ariko kandi tugomba no kugaruka mu buzima kwera rero nanone birajyana ku ibara ry'umweru ibara ry'umweru nanone rituganisha ku byishimo kongera kugaruka mu buzima za nka twatandukanyije zigasubira wa mugore n'umugabo batabonanaga akenshi ahubwo bahitaga banabonana nibyabindi twavugaga kuvuka ubuzima no gupfa nabyo biragendana kimwe no kuvuka no gupfa ni ibintu bibiri iteka bigendana aho rero iyo bagarukaga bakabonana nanone kwabaga ari ukurwanya rwarupfu bavuga bati hari ubuzima kuko iyo umugabo n'umugore we iyo bahuye burya ntabwo ari ibintu byo gute agaciro akenshi ni ibintu biganisha ku buzima kurema kurema hari uwapfuye ariko dushobora noneho no kurema kuko ababyeyi papa na mama bararema nabo nkuko imana yaremye mu muntu nawe kaguha ubwo bushobozi bwo kurema ibyo rero nibyo biba bitangiye kugaruka na bakabaga inka uretse ya mico hari aba hirya umuntu agihari ibyo nabyo ni indi mico bakabaga inka bagashaka amayoga bakakora imisango ubu ngubu dusigaye tugenda tugakora isaha tukajya gushyira indabo ku irimbi bakavugiraho mihango hanyuma abantu bakavuga bati icyerekana ko watsinze urupfu ni ukugaruka mu buzima ibyo byose rero bijyanye no kongera gusubira ku kazi no kongera gutekereza ko umwana ashobora kujya ku ishuri nawe ushobora kugira n'ibi byerekana ko kwera n'ubwo icyo gihe uba weza ariko ugasanga ntabwo weze neza niko umuntu yavuga noneho rero tugarutse ku muhango wo gushyingura dusigaye dukora muri iki gihe n'imihango myinshi dusigaye dukora nemera ndi mu bemera ku muco utagumahuri uraguka uko twahambaga kera ntabwo ariko duhamba ubu ngubu hari ibintu bitandukanye urugero umuntu yatanga yimba iyo umupapa mu rugo yapfaga bagafata ka gasongero k'inzu bakagatema bavuga ko ari umutwe ugiye uba agatema kari hehe ntabwo wabona kubera ko inzu z'ubu atari uko zimeze inkingi bakuraga mu nzu inkingi bakuraga urahanukura iyo nkingi inzu iragwa ntabwo byashoboka ibyo byose ni iby'evoriwa bigakura nk'uko ubivuga ariko rero hari ibikura bigakura nabi hari abanyarwanda abanyarwandakintu nzigambe babonamo ni uko tugwa mu muco wo gukopera ibintu bitagize n'icyo bisobanuye indabo indabo no ku isi nk'uko navuga hari ibintu usanga bivuga kimwe ni urukundo ni byiza uwukunda umuha indabo nuko umuha indabo ntacyo bitwaye ariko kugira ngo ubigire umuhango uri bufata amasaha abiri ufata ejo bundi nagiye gushyingura noneho nk'uko basanzwe kwa kundi bafata risite mwandike abazanye indabo bose mwandike mwandike hanyuma batangira kubasoma basoma baza bashyiraho indabo baza kwibagirwa umwe wari wazigize yavuye aho yicaye ajya kurekara amata igihe nimwampamagaye kuguhamagara bivuze iki kuguhamagara ngo ujye gushyiraho indabo bivuze iki yimba waje ukunda uwo muntu burya ubundi guhamba gushyingura ni iby'umuryango ni iby'umuryango igihe umuryango ufashe umwanya ukajya kuzishyiraho nawe ukaba wazizanye ukeneye ko baguhamagara ukeneye ko ufata amasaha abiri kugira ngo bafate amasaha abiri barimo kuvuga amazina yanjye yawe kugira ngo ujye gushyira bagufotore ntabwo ari byo ntabwo ari byo kandi indabo zingana kuriya ikindi kintu kiri inyuma ni iki iyo umuntu yapfushaga yaba agafite ibibazo byinshi ni kimwe n'uwabaga yagize ibindi byago abantu bajyaga hamwe n'ubu barabikora bagateranya bateranya udufaranga bateranya ibintu bakaguha ziriya ndabo uzi ko hari igihe umuntu azi bari agasanga bashyizeho indabo za miliyoni imwe y'amanyarwanda iyo miliyoni imwe uyifashe mugafata indabyo icumi ni sembole ni ikimenyetso mukazishyiraho hanyuma ayo mafaranga mukahira umuryango ntabwo ari byo byaba byiza kurushaho hari ibintu rero byinshi ari ibyo mwambara mugiye gufata abantu igihumbi mu bakodeshereze wenda bitanga akazi ariko kandi binahombya nabo babuze umuntu ukabura n'amafaranga ukabura n'ibyo uvuga uti ntabikora abantu barabibona nabi akenshi rero nk'uko wabivugaga, usanga hari ibintu dukora dukopera cyangwa se ukabikora uvuga ni wowe ushaka kwishimisha ahubwo ntabwo urimo kubikora ushaka guherekeza wa muntu ibyo bashaka gukora umuhanzi rugamba yararirimbye ngo twanatwanjye n'abaraza urukundo icyaba cyiza gupfa ko tuzapfa ntaho uzabihungira nta n'ukuramba kutazapfa nk'uko twatangiye tubivuga ariko nibura ukagira umurage mwiza uzaraga abawe mutako mwizoro barangara mwanywa arena nijoro nihagirekeye bakanga muzabona ibibagora bishaka gutamba amirurwa y'urukundo murabe maso hatagira umwanzu wa ca micyanzu murakomeze mutwe wahaza ntabwo nzaba nzahorana namwe nsimburire niba rwanya uwo mwanzi w'icyaha twubakurura mu cyaha nza mukubitira jamwe muremure muremure nta ratsinze n'imikurukundo Nihai jirichee wakaa ngayee Murumbe tkwa natkwa jenna wara zulu kuhnu Muraruhu mu buryo hose ruba rero mutako mw'izuhuro barahangara amanywa rinani joro ntibayigirekeye bakanga isaha imwe buba ari umwanya muto y'ubu ku musozo ariko nagirango ngo ngaruke kuri sofiya iyi mihango twakoraga kwerera uwacu kumwiraburira kuva ku rupfu turacyabikora ariko niba tutakinabikora bikora se n'iyihe nama watanga tugana ku musozo ndetse n'ubutumwa wumva nk'umuganga w'isana mitima waha abakurikiye ikiganiro umurage bose kuri uyu munsi yego murakoze ntekereza ko iyi mihango navuga ko tuyikora ariko nk'uko profe yabivuze umuco urakura ntabwo uko twabikoraga muri kiriya gihe ariko tubikora uyu munsi navuga ko uyu munsi hari ibikorwa bigerageza gusa n'ibyo twakoraga n'ubwo hari n'ibindi twongeramo wenda kubera kwigana imico ye ahandi bitandukanye ariko ntekereza ko icy'ingenzi dukwiye kureba, no kureba ngo iyi mihango dukora uyu munsi ese irimo iraza gufasha iki abantu babuze umuntu wabo tugahitamo ibyo dukopera ariko biza gufasha ababuze umuntu icyo dukwiye kuba dufasha umuntu ubundi ni iki ni uko iyi mihango ikwiye kuba bwa mbere idufasha kwegera umuntu wabuze uwe tukamumara ka kababaro tukamubwira ko twifatanyije nawe duhari biriya tujya ku kiriyo uyu munsi cyangwa mu cyunamo duhari twicaranye nawe tuyaga bimwe yavugaga tumuvugaho kugira ngo ba bantu babuze umuntu muri icyo gihe bataramukingura be guheranwa n'agahinda n'akababaro bari bonyine iyindi mihango ikwiye kuba ikwiye kuba igira igifasha ni uko mu byo dukora byose hakwiyemo kuba mu cya kindi, yavuze cyo kuzanira umuntu ibiyagano ibyo baganiriraho iyo mu kinyarwanda iyo abantu baganira baba bafite icyo baganiriraho yaba ari icyo kunywa yaba ari icyo kurya kuko uwo muryango wagize ibyago ntabwo icyo gihe uba urimo kujya gukora ngo ugire ibyo utungisha abari muri uwo muryango haba hakwiye kuba abantu bagira ibyo bazana bagafasha abo bantu ariko bakaza no kubafasha kubikora kuko baba bari mu kababaro badafite izo mbaraga zo kwikorera hanyuma na bya bindi byose dukora duherekeza umuntu uwo ari byo by'indabo yavuze n'iyi mihango yose ikwiye kuba idufasha gutandukana na wa muntu neza mu mahoro kuko tuzamukingura tukamurekura igafasha abantu kumurekura akagenda akajya mu isi y'abapfuye noneho ikazanamufasha gufasha abasigaye kugaruka bakabaho batamufite mu isi y'abazima kubera ko izo se ebyiri ntabwo zibana isi y'abapfuye n'isi y'abazima ntabwo biturana mu kinyarwanda baravugaga ngo umuntu ashyingura mu mutima wa muntu tugasigara twaramushyinguye mu mitima yacu tumwibuka ibye tugendera ku ndangagaciro ze n'ibyo twumva bituma dukomeza kumubona hafi yacu ibyo profe yavuze ko uko tumushyinguye yarongera akatugarukira ariko tukamushyingura mu mitima ibyo bintu byose rero bikwiye kudufasha gukora urwo rugendo kugira ngo abantu basigare batekanye tubamare umubabaro ariko tunabafashe gutandukana n'ababo kugira ngo asigare ari mu mahoro n'uwo agiye na we abe mu isi ye nawe abe mu mahoro rofise rutembesa nibura mu munota umwe ubutumwa watanga kuri uyu muco ugenda ukendera n'iyo ndi tugenda twinjiza ugire icyo wabivuga nko mu munota umwe dusatse umusozwe umunota umwe navuga yuko nk'uko twatangiye tuvuga urupfu ntirumenyerwa urupfu si ikintu iyo rwaje ni ukwemera akaje ariko uburyo dusigaye tubihindagura uburyo rimwe na rimwe tuzagera aho twibure twibure kubera gufata ibintu byo hirya no hino iyo umuco wawe ugenda burya hari ikidahinduka mu muco muri icyo kidahinduka mu muco nibyo byose twavugaga dukorera ababuze uwabo n'uwo wagiye ni mureke tugaruke ku muco wacu tugaruke ku bifite ubusobanuro tugaruke ku bifite agaciro bifitiye agaciro wa muntu wagiye bifitiye agaciro n'umuryango wabuza wabo unyemere nshimire abatumirwa babanye natwe muri iki kiganiro aho twaganiraga ku mihango ijyana n'urupfu abenshi urupfu bararutinya ariko twabonye impamvu turutinya ni uko tuba tutarigeze gupfa cyangwa se uwapfuye ngo agaruke tubwire uko hameze ibyo bikaturemamo ubwoba butuma rimwe na rimwe duhindura imvugo cyangwa se uko twitwara mu gihe cy'urupfu ariko kandi ikibazo si ugupfa ahubwo ikibazo ni no ugupfa nabi nkuko porofeseri rutembesa yabitubwiye munyemerere nshimire umutumirwa wacu sofia watuganiriye neza murakoze cyane nyemerere kandi nshimire porofeseri rutembesa eujene udufasha gusobanukirwa cyane ibintu nk'ibi abantu bibagora kubyumva ndabashimye cyane nanje sesile kayirebwa mu ndirimbo ye uwera ati uje wihoreza uwawe nanjye uwabuze uwe cyangwa se uwapfushije uwe akomere ave ku rupfu rwe kumuherana ngira nti abari bakurikiye ibiganiro bya televiziyo rwanda ntahadusubikiye ikiganiro umurage cy'uyu munsi ngira nti mugire impuhagarike n'urugingo ngena retazinda marcela ihorerowe iro wera wele ibiganiro

suga kenshi imitima maze nkundire nta jenera ageze kuko ugabanye iyo ni imitara ukundisha si uwera kuko umara iyo ni imaze

basanze sekuru nyirakuru nawe warabavugirira uweyira uweyira wehera ibiganza iburere uweyira uweyira waha imana iburere

nyina wab'ibibabazi b'isuka yabonye abana aratoye ikari ariko asubira arakubona araseka uwera uwera wehera ibiganiro uwera uwera wanyuze imana ibere ihorerowe uweya we n'amaso ugakenshi imitima maze nkundira nta jenera igeze kugabanya iyo n'iyi mitara ukubonesha si weya kuko umara iyo n'iyi maso inaha ubibasha